Mbanje kubasuhuza nanone mbifuriza amahoro y'Imana n'imigisha yayo. Nizere ko mwaramutse neza. Uyu ni umunsi mwiza cyane. Ni umunsi mwiza kuri twe. Umunsi wa 2022 w'isomo ryacu. Bisobanuye ko isomo ryacu risigaje iminsi 8 gusa. Ni umunsi kandi wa 2022. Abari mu idini rya Kiisilamu barimo gusiba ukwezi gutagatifu kwa Ramadan. Nabo bageze kuri uyu munsi wa 2022 nabo nuko basigaje iminsi 8 ngo basoze iki gisibo. Ibi bintu bijyana bigendanye kuko isomo ryacu ryatangiye ubwo aba basengera mu idini rya Kiisilamu nabo bari batangiye iki gisibo. Niba mubyibuka neza ni naho isomo ryatangiriye ribaza ngo ese aba basiba iki gisibo nuko kwezi bagisibamo babivana he mu byanditswe ari muri Bibiliya ari no muri Korowani. Uyu munsi rero no munsi mwiza wa 2022 niba warakurikiranye neza ibiganiro byacu byatambutse ukabikurikirana ku murongo ko ari 2021 ibi biganiro byose byamaze kukwereka idini y'ukuri, idini ya Yesu, idini y'abigishwa, idini y'abatubanjirije, idini igomba kuba yacu, idini y'abazaza nyuma yacu kuzageza ku iherezo ry'ubuzima bw'isi. Kuko Imana yahisemo idini imwe gusa ku bantu, nubwo bamwe mu bantu kubera guhisha ukuri kandi bakuzi bavuga ngo idini ntabwo ari ngombwa mu buzima bw'umuntu, abandi bakavuga ngo nta dini ritazagira umugeni. Ariko ibyo byose baba babeshya, kuko inyandiko Bibiliya yaduhaye itwereka yuko Yesu yari afite idini n'abamubanjirije bari bafite idini, kandi tugomba kugera ku Mana tunyuze mu idini. Ariko ikaba idini imwe gusa kuko ni Imana ari imwe, n'intumwa zaje zigisha ibintu bimwe. Icyo rero ngiye guheraho muvandimwe no kwibuka ukamenya ukazirikana neza yuko idini irijya riryo ryose ryitwa ko ari idini rya Gikristo, iryo dini ntabwo Yesu arize. Mbabarire ntinyumve nabi, mbabarire unyumve neza. Ubu none aho tugeze naho bigusaba gukurikirana neza no kugira amakenga no kwibuka amasomo yose 2021 tumaze kwiga, biguha igisubizo kivuga ngo nta dini na rimwe rya Gikristo Yesu azi, ndetse n'ababayeho mbere ya Yesu iryo dini ntabwo barize. Ushobora kwibaza ngo kubera iki? Nuko amadini yose yitwa ko ari amadini ya Gikristo yaje Yesu atakibarizwa kuri iyi si. Ntabwo ndibuze kubivuga nta filozofi cyangwa n'ibitekerezo, ahubwo ndagusomera ibyanditswe. Soma igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cyaho cya 21 murongo waho wa 26. Nushaka uhere ku wa 25 uravuga ngo bukeye avayo ajya itaruso gushaka Sawuli. Wono witwa Barinaba barimo kutubwira umurongo wa 26 uratubwira ngo amubonye amujyana muri Antiyokiya, bamarayo umwaka wose baterana n'abitorero bigisha abantu benshi. Kandi muri Antiyokiya niho abigishwa batangiye kwitwa abakristo. Iri ni idini ryigishijwe n'uwitwa Paulo. Uwariwe wese usengera mu idini rya Gikristo, iryo ni idini n'amadini n'amasosiyete n'amakampani yatangijwe n'uwitwa Paulo. Yesu yari yararangije misiyo ye hano ku isi, yari yararangije kwigisha, yari yararangije gutanga ubutumwa bw'Imana. Dore ko niba ubyibuka yavuze ati ahubwo tugiye mu yindi midugudu nigisheyo kuko ari cyo cyanzanye. Ibigendanye no kwigisha Yesu yari yarabirangije. Iki gitabo turimo gusoma cy'ibyakozwe n'intumwa usubiye inyuma kuki kibanjirije ni Ivanjili ya Yohana igice cyabo cya 5 murongo waho wa 36 uravuga uti ariko mfite ibimpamya biruta ibya Yohana, kuko ibimpamya biruta
aravuga ati kuko imirimo data yampaye ngo nyisohoze iyo mirimo nkora ari nayo impamya ubwayo yuko data ari we wantu. Reka ngusubiriremo uyu murongo wa 36 igice cyaho cya 5 muri Yohana. Yesu yaravuze ngo ariko mfite ibimpamya biruta ibya Yohana, kuko imirimo data yampaye ngo nyisohoze iyo mirimo nkora ariyo impamya ubwayo yuko data ari we wantu. Yesu yaje gutanga kwigisha abantu gusohoza ubutumwa, yaje kubusohoza ubutumwa bugomba gusohora bukarangira bukava mu nzira. Yaje yigisha idini yasanganye abamubanjirije ahamariye kuva ku isi, uwitwa Paulo n'uyo Barinaba n'abandi nibo batangiye kwigisha muri Antiyokiya, bigisha amahanga yose, bigisha abantu bose. Ariko mu byakozwe intumwa barakubwiye ngo kandi muri Antiyokiya niho abigishwa batangiye kwitwa abakristo. Bivuge ngo niba iri dini Paulo yazanye yararizanye Yesu atakiri ku isi, ntabwo ubukristo ari ryo dini rya Yesu, nta nubwo ari ryo dini ry'abamubanjirije. Oya, ntabwo ari byo. Mbere yuko iryo dini nkubwira irya ryo, reka nongere nsubira inyuma, nongere nkwibutse yuko idini Imana yaremye twabwiye mu Efeso yuko rigomba kuba idini rimwe, ari naryo dini ryari ryarahawe Abisirayeli kuva na kera na Yesu bwe ataraza. Reka ngusomere mu kuva igice cyaho cya 12, usomere guhera ku murongo waho wa 3. Imana irabwira Mose na Aroni iti mubwire iteraniro ry'Abisirayeli ryose kuwa 10 w'uko kwezi, umuntu wese yiyendere umwana w'intama uko amazu yabase ari umwana w'intama umwe mu nzu imwe. Uyu ni umurongo wa 3 w'igice cya 12 mu kuva. Barakubwira ngo Uwiteka abwiye Mose ngo na Aroni ngo mubwire iteraniro ry'Abisirayeli ryose. Abisirayeli aho bava bakagira bose bari bafite iteraniro rimwe, bari bafite idini rimwe basengeragamo. Ntabwo ari iringiri rero, ntabwo ari irya iryo ryose mu madini ya Gikristo, kuko amadini ya Gikristo yabayeho ari uko Paulo atangiye kwigisha, kandi Yesu ntabwo yarakibarizwa kuri iyi si turiho. Iyi dini Yesu yasanganye Abisirayeli nk'uko Abisirayeli bari bafite iteraniro rimwe gusa, ni naryo Yesu yarafite, ni naryo nawe yakurikiye. Subira mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa twasomaga mu kanya, igice cyaho cya 9 murongo waho nushaka uhere ku wa mbere. Barakubwira ngo ariko Sauli akomeza gukangisha abigishwa b'umwami ko bicwa, ajya ku mutambyi mukuru. Murongo wa 2 uti amusaba inzandiko zo guha abamasinagogi y'i Damasiko kugira ngo nabona abantu b'inzira ya Yesu abagabo cyangwa abagore ababohe abajyane i Yerusalemu. Urumva umurongo urawumvise, nabona abantu b'inzira ya Yesu. Iyi nzira ya Yesu ivugwa aha ni idini, ni idini rya Yesu ari naryo yasanganye ba bakurambere bamubanjirije, ari naryo yasanze Abisirayeli bose bari bafite. Iryo dini ni irihe? Paulo yarataraza ngo ajye muri Antiyokiya yigisha ubukristo, yigisha abantu ko bagomba kuba abakristo. Oya, Yesu yarasanzwe afite idini naryo yasanganye aba bantu. Ushobora kuvuga ngo ariko ngo ni inzira ngo ntabwo ari idini. Oya, ni idini kuko Bibiliya ikomeza ikubwira ko ari idini. Paulo ahamariye kwiyita intumwa akagenda abwira abantu yuko ari Yesu wamwigishije, noneho babandi yarenganyaga abahora inzira ye, noneho yatangiye kwigisha ashyigikira ibyabo. Soma mu rwandiko rw'Abagalatiya igice cyaho cya 2 umurongo waho wa 23, urasanga baratangaye kubera ko noneho atakibakorera nk'ibyo yabakoreraga mbere. Umurongo wa 23 uravuga ngo keretse kumva gusa abamvugaga bati uwaturenganyaga kera noneho arigisha iby'idini yarimboraga kera. Uwo ni umurongo wa 23 igice cyaho cya 2 cy'Abagalatiya, aho Pawulo arimo kukubwira ngo abantu ntabwo bari banzi, kereka gusa abumvaga, kereka gusa abamvugaga bati
noneho waturenganyaga arimo kwigisha iby'idini yarimburaga wabyumvise ko ryari idini ubwo ntago Pawulo aratangira kwigisha ngo ajye kubwira abantu kuba abakristo ahubwo abantu barimo baratangazwa nuko noneho rya dini rya Yesu nabigishwa yarimburaga iryo dini noneho harimo kwigisha ibyaryo iryo dini rero nirihe iryo dini ryo ryari ndi batubwiye ngo nkuko mwahamagariwe ikiringiro kimwe cyo guhamagarwa kwa idini rya Yesu idini ry'abigishwa idini ryahoze ari idini ry'abatubanjirije mu Bayisiraeli idini ryahawe Aburahamu na Yakobo na Isaka abo bose ese ryabaririhe dini iryo dini rero uyu niwo munsi wo kugira ngo turivuge nta rindi dini usibye ko ryari idini rya Kisilamu mwese birabatangaje ariko ntibinabatangaje cyane kuko iyi minsi 21 irahagije kuba wari umaze kumenya neza kuba Bibiliya yakweretse neza idini rya Kisilamu muri Bibiliya irini ryo dini Bibiliya yigisha irini ryo dini ryitwa al-Istislam Islam bivuga istislam bivuga kugandukira imana no kurwanya shitani no kurwanya ibilis no kurwanya shaytan ibi nibyo byitwa Islam ntabwo wabibona ntabwo uri buze kubibona mu rundi rurimi usibye ururimi rw'icyarabu nicyo gisobanura cy'ijambo Islam ariko Bibiliya yamaze no kuritubwira mu rurimi rw'ikinyarwanda soma igitabo cya Yakobo gice cyaho cya 4 murongo waho wa 7 barakubwira ngo nuko rero umugandu ukire imana ariko murwanye satani nawe azabahunga twese umva idini Bibiliya yigishije nuko gandukira imana nibyo byitwa Islam cyangwa se istislam nuko gandukira imana mu buryo bumaramaje ukurikizaho kurwanya shitani irindi rye dini Bibiliya yigishije imirongo yose twasomye mu byumweru bitatu bitambutse bikweretse ko idini abayisiraeli bari bafite idini Yesu yari afite idini na Korowani yaje ivuga ni idini rya Islam ahimana yavuze ati waman yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin nuzashaka irindi dini ritari ryo dini rya Kiislam falan yuqbala minhu ntabwo bizemerwa kuri we ntacyo azakora imana icyakire wahuwa fil akhirati kandi no ku munsi w'imiruka azaba ari mu bantu b'abanyagihombo Korowani na Bibiliya bivuze kitwa kugandukira imana ariko kuba umusilamu ariko gufata idini ya Islam hanyuma Bibiliya yatubwiye ngo kandi murwanye satani nawe azabahunga iyi niyo mpamvu Korowani nayo yakomeje ivuga ngo inna shaytana lakum aduwwu mukuri satani ni umwanzi wanyu ukomeye fatakhizuha aduwa namwe mujye mumufata nk'umwanzi uko kuba umusilamu uko kugandukira imana no kurwanya shitani niryo dini ryabaye ho na Yesu ataraza niryo dini ryabayeho ari ry'abakubambere ba Yesu mwibuke inyandiko twasomyeho Yesu yavuze ngo aho niho muzaririra mukahahekinyira amenyo mubonye Aburahamu na Isaka na Yakobo n'abahanuzi bose bibereye mu bwami bw'Imana namwe mube mujugunwe hanze ese aba bantu koko barabayisilamu ese aba bantu koko basengiraga mu idini rya Kiisilamu Bibiliya yatweretse imisengere yabo itwereka ibikorwa byabo nkuko tujye kubigarukaho mu kanya ndaje nongere mbikwibutse ariko mbere yuko tubigeraho reka ngusomere muri cya gice cya 2 cyitwa Al-Baqara muri Korowani aho turimo gusoma imirongo myinshi muri icyo gice Imana iravuga iti wa idhi qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin ngo ubwo imana yabwiraga Aburahamu ngo gandukira imana aba umuyisilamu Aburahamu yaravuze ngo aslamtu li rabbil alamin ngandukiye imana umuremyi w'ibibaho byose kandi ndamwiyeguriye imana ti wa wasabiha Ibrahim bani
iryo dini Aburahamu yariraze abana be wa Yakub na Yakobo niko yabigenje, nawe yabiraze abana be aribo Isaka na Ismaili. Yarababwiye ngo inna Allaha istafa lakum ad-dina, mukuri imana yabatoranyirije idini, yabahitiyemo idini imwe gusa, fala tamutunna illa wa antum muslimun, muramenye ntimuzave hano kuri isi mutari abagandukira imana. Imana ikomeza ivuga iti amkuntum shuhada, ese mwe mwari muhari idhi hadara Yaqub al-maut, ubwo Yakobo yarageze mu gihe cye cyanyuma, ese mwe mwari muhari ubwo Yakobo ubyara Isaka akabyara Abayisiraheli, nkuko twabonye ko iri dini ryabo nabo ryari rimwe. Imana irabaza muri Korowani ngo ese mwari muhari idhi hadara Yaqub al-maut, ubwo Yakobo yarageze mu gihe cye cyanyuma cyo kuva ku isi ngo atabaruke, idhi qala libanihi, hanyuma akicaza umuryango we abana be abamugiza abagize umuryango bose arabicaza arababaza ati mata abuduna min baadi, ese ninde muzasigara musenga nyuma yo gupfa kwanjye, ese bana banjye, ese muryango wanjye, ko mubibona ko igihe cyanjye cyo kuva ku isi kigeze, ko mubibona ko ngeze mu marembera y'ubuzima, ese igihe nzaba ntakiriho ninde muzasigara musenga. Qalu na'budu ilahaka, Qur'an irakubwira ngo baramubwiye bati tuzasenga imana yawe, wa ilaha abaika, kandi ari nayo mana y'abakurambere bawe Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaq, imana ya Aburahamu, imana ya Ishmayeli, imana ya Isaka, ilahan wahida, imana imwe gusa niyo tuzasigara dusenga, wa nahanu lahu muslimun, kandi twebwe kuri yo turabayigandukira, kandi twebwe kuri yo turabaca bugufi imbere y'amategeko yayo. Iyi ni imirongo mitagatifu ya Qur'an itubwira ko idini rya Aburahamu yaraze abana be ari idini rya Kiislamu, idini Yakobo yaraze abana be ari idini rya Kiislamu, idini Isaka yararimo n'idini Ishmayeli yararimo ari idini rya Kiislamu, aba bose bakaba urubyaro rwa Aburahamu. Kandi Bibiliya yaguhaye imirongo ihagije igaragaza koko ko aba bantu imisengere yabo, imyitwarire yabo, kwambaza imana yabo kwabo, kugaragira imana kwabo, neza neza birahura nuko Korowani yabyigishije, birahura nuko Abisilamu nabo babigenze. Bavandimwe, iyi mirongo tumaze gusoma muri Bibiliya niyo tumaze gusoma muri Korowani iratwereka ko abantu banjije bari bafite idini bari bafite niryo Yesu yari afite, kandi Yesu yabujije abantu kubaho badafite idini, ntabwo yigeze ashyigikira na rimwe abitwa abapagani, abatagira idini, abavuga ngo idini ntago ari ngombwa mu buzima bw'umuntu, ngo nge nasenga imana ntabwo bishoboka. Wamaze gusenga biba byasobanuye ko iyo misengere yawe n'uburyo usengamo bifite idini, niba nta dini bifite ubwo wamaze kuba mubo Yesu yahakanye yanagaye mu mirongo myinshi ya Bibiliya tutasoma aka kanya ngo turangize, ariko nubwo wakwisomera mu gitabo cya mbere cy'Isezerano Rishya aricyo gitabo cya Matayo igice cyaho cya gatandatu murongo waho wa karindwi, Yesu yaravuze ati namwe nimusenga ntimukavuga amagambo muyasubiramo hato na hato nk'uko abapagani bagira bibwira ko kuvuga amagambo menshi ari byo bituma bumvirwa. Mutwe w'amagambo hano uhari uravuga ngo gusenga. Yesu arimo arigisha abantu gusenga kubera ko gusenga bigomba kuba bifite idini bicamo, bigomba kuba bifite umuyoboro runaka, kandi umuyoboro niwe dini. Navuga ati ntimukamere nk'abapagani. Yesu yarwanyije abapagani arabapinga, avuga ko ari abantu batagomba gushyigikirwa, abwira n'abantu ko batagomba kuba abapagani. None se niba yarabujije abantu kuba abapagani cyangwa kumera nk'abapagani, hanyuma kandi idini rya Gikristo ryose aho riva rikagera rikaba ryaratutse muri Antiyokiya ririmo ryigishwa na Pawulo, noneho wowe wavuga yuko idini Yesu yigishaga ari irihe? Wavuga ko idini Yesu nabigishwa be bari barimo, kandi wibuke ko yatubwiye ati nitekereza ko naje gukuraho amategeko cyangwa ibyahanuwe, sinaje kubikuraho ahubwo naje kubisohoza, kandi ndababwira ukuri yuko kuva isi n'ijuru kugeza aho bizarangirira nta tegeko na rimwe rizavaho cyangwa agace karyo gatoya idini Yesu
yaje yigisha ni iryo yasanganye abamubanjirije nta rindi ni idini rya Kiisilamu nk'uko imirongo yose ya Bibiliya twasomye yakomeje kugenda ibigaragaza. Ese ubusilamu niba ari ukugandukira Imana ukanarwanya Satani, ese bisaba iki kugira ngo umuntu abe ari umuyisilamu cyangwa se yinjire muri iri dini, cyangwa se Bibiliya igaragaza gute ko ibi byo kugandukira Imana no kurwanya Shitani ari byo dini ry'ubusilamu? Ni iki icyo nicyo kimenyetso cyonyine? Reka tugaruke mu kimenyetso, ngaruke ngo ikindi kimenyetso cyangwa nguha izindi nyigisho cyangwa nguha indi mirongo muri Bibiliya igaragaza yuko iri dini rya Islamu ari ryo dini Bibiliya yigishije, ari naryo dini ryarimo Yesu n'abigishwa be, ari naryo dini.